hari igihe ubona umuntu mukuru ubyaye w'umugabo nka Taifa Bruno wavuye hano ari umunyamakuru ukomeye yarangiza yagera ubwo atamasimba inzara yamukubita agatangira kuvuga akavuga n'ubusa n'ibintu bitagira ubwenge bitarimo ubwenge bitarimo amageze Taifa nguyo akiri kuri studio ukwereka indisipurine y'umuntu udashobotse yahereye ku banyamakuru mu bagenzi murabyibuka tukana na muramira Regis kuri mikoro Taifa na mushuti wa kadasohoka eto bapanga umupango wo kugira ngo bagende basebye ubuyobozi bwa PL ariko kubera yuko eto adasohoka igihugu kubera eto ari mu gihugu akoresha Taifa nk'igikoresho cye nk'inshuti ye uri muri Amerika kugira ngo atangire asebye ubuyobozi bwa PL ibyo birazwi ko bari inshuti ko Taifa yakoze lobbying yo kugira ngo itagaruke muri APR ndagera mu munyumvire ibi Taifa n'ubundi bavuga ko n'ubundi APR yari yaribeshye reka reka eh harimo ururiyo reyo reka Murumva uyu muntu Taifa atangiye avuga ngo ntabwo watandukana n'umugore wawe ngo utangire kumusebya ngo mu Kinyarwanda kiza tubyita amaco yinda Taifa iyo nzara wayiretse niba uri umukunzi wa APR koko urashaka attention kubareyo bamwe batanize kuko umuntu wize nubwo yaba ari umureyo areba uburyo urimo kuvuga akavuga uti uyu muntu afite ikibazo mu mutwe amakuru avuga yuko Taifa ubeshya yuko akora muri Amazon akora mu ruganda rw'imboga abantu bari hafi ye nyamara n'akazi yakoragamo bamwirukanye yarangiza akabura uko yigira nk'umuntu w'umugabo akabona atazagaruka i Kigali bitewe n'abantu yagiye avuga ari muri Amerika yarangira akihimbira gufungura YouTube channel abantu bakamugira inama zimwe mu nshuti ze ngo rero kubera yuko wavuye mu Rwanda ufite izina wafungura cyano ukazanyuzaho ibiganiro bya sport banyarwanda banyarwanda kazi turabashuje iyi ni Gasuku Media TV murabizi hano havugirwa ukuri kutabeshya kudasesereza ahubwo ukuri gukura amazimwe natinze rero uyu munsi maze iminsi mbona ibintu umugabo bita Taifa Bruno mwene ngaramba maze iminsi yivugishwa yari bwota amasimbi sinzi n'ibyo akora numvishe gasuka avuga ngo akora mu ruganda rw'imboga nje kubabwira ukuri k'uyu Taifa Taifa amaze iminsi yivugishwa ubugambo bwinshi ku ikipe ya APR avuga ko itagira ubuyobozi avuga ko nawe ihagaze iyobowe n'abanyamakuru nibaza ubundi Taifa we ni muntu ki ujya kuvuga ko ikipe y'igisirikare cy'igihugu RDF ikunzwe ku isi idafite ubuyobozi ese ajya kuvuga ubu bugambo bwose iyo ari atari mu Rwanda yibwira yuko abanyarwanda cyangwa se abakunzi ba APR batazi ukuri uhereye ku gisirikare cya APR kiyoboye APR barizwamo ukaza ukageza kuri Colonel Karasira retaya duyiyoboye warangiza ukaza kuvuga ngo na buyoboza APR ifite ukoresheje ubwenge bwawe uyu Taifa akiri mu Rwanda agikorera kuri Fine FM hari amagambo yigeze gutangaza kuri wari umuvugizi wa APR icyo gihe Kazungu Clever kubera yuko Kazungu Clever yaravuye muri APR arangije APR ijya gukina muri Kenya kuri Gor Mahia Gor Mahia iradutsinda icyo gihe ibitego bibiri kuri kimwe turasezererwa icyo gihe umusaza Kazungu Clever yaraje avuga ibintu kuri APR Taifa nk'uwiyitaga umukunzi wa APR wakadasohoka icyo gihe
araza avuga ubugambo bwinshi bwababaza abakunzi ba Pele n'abakundaga Kazungu Clever, amubwira yuko akoreshwa n'amaco y'inda. Ndaza kubimvisha amaco y'inda ahubwo ya Taifa Bruno yakoreshejwe akigera muri Amerika. Nicyo kiganiro yakoze kuri Kazungu Clever kiri kuri Fine FM. Taifa amaze iminsi yivugishwa yuko Apel n'abayobozi ifite buyoborwa n'abanyamakuru agafata umuyobozi koloneli mu gisirikare cya RDF akamwandagaza. Ibigambo yamuvuzeho mu mukino twagiye guhuramo naza mwarabibonye. Hari igihe ubona umuntu mukuru ubyaye w'umugabo nka Taifa Bruno wavuye hano ari umunyamakuru ukomeye, yarangiza yagera ubwo tamasimba inzara yamukubita agatangira kuvuga akavuga n'ubusa n'ibintu bitagira ubwenge bitarimo ubwenge bitarimo amageze. Taifa nguyu akiri kuri studio ukwereka indiscipline y'umuntu udashobotse yahereye ku banyamakuru mu magenzo murabyibuka tukana na muramira Regis kuri mikoro bagikorera hano mu mujyi kuri studio baratukana. Icyo gihe bivugwa yuko bari bagiye no kumwirukana muramira Regis akamubabarira, ariko kuva umunsi bagacu umubano wabo ugacikamo kabiri bakabana kuri mikoro uwo bita kanyamahanga kanyizo ari ukomakoma mu kiganiro ngira ngo muranayibuka ayo video yarasirikiriye nayo maudi. Kanyabugande kanyizo nyine basigaye akora kuri radio DC na televiziyo DC akomakoma kugira ngo batarwanira mu kiganiro. Ibyo byose murabizi, ibyo byose byari impamvu indiscipline bwa Taifa. Taifa uyu nguyu ageze muri Amerika niba inzara yaramukubise atangira kuvuga ibintu bidafututse ku ikipe ya Peri, ikipe ifite abakunzi. Nibaza ko se ubundi umuntu uri muri Amerika utaravugiye ibi bintu mu Rwanda. Ndaza no kubabwira amakuru mfite y'imvano yaho Taifa yakuye ibi byose kugira ngo azasebye ubuyobozi bwa Peri, abakunzi ba Peri n'abanyarwanda n'abasportifu muri rusange. Baza ubuyobozi bwa Peri, tuza abayobozi b'icyubahiro uhereye kuri Fande James Kabarebe ukageza kuri Fande CDS General Mubaraka Muganga ukageza kuri Koloneli yewe ukageza no kuri Fande Nyakarundi General Nyakarundi ushinzwe amakipe yose, body ishinzwe ubuyobozi bwa Peri bwose, ushinzwe Peri yose, abo bose ni aba general. Warangiza ukajya umuhanzi bita Mahome niwe waririmbye ngo umazira kurya marigarine n'imigati isizeho breba, warangiza ukaza wivugishwa ubugambo ukabuvugira kuri Kigali kandi tuzi ukuri. Abakunzi ba Peri bazi ukuri ibibera icyorongi, abakunzi ba Peri babifiteho access bigererayo. Ariko uyu Taifa bivugwa yuko ibi byose abavuga yivugishwa yari muri Amerika abeshya ngo akora mu ruganda rwa Amazon, uruganda rwa Amazon rutanabaho, akibwira yuko n'abatarageraho tudasoma cyangwa tudafite n'inshuti zibayo. Uyu Taifa biterwa n'iki? Murabizi wari inshuti y'akadasohoka basangiraga hano i Kigali bita Eto, yarashinzwe kugurira abakinnyi ikipe ya APR. Nyuma yuko afunzwe afite ibyo yabazwagaho n'ubuyobozi bwa APR, yagaruka agashaka kwinjira muri APR ku buyobozi bwa Koloneli Karasira Afande, kandi bitagishobotse Afande amaze kumwangira. Taifa na mushuti w'akadasohoka Eto bapanga umupango wo kugira ngo bagende basebye ubuyobozi bwa APR. Ariko kubera yuko Eto adasohoka igihugu, kubera Eto ari mu gihugu akoresha Taifa nk'igikoresho cye nk'inshuti ye uri muri Amerika kugira ngo atangire asebye ubuyobozi bwa APR. Ibyo birazwi ko bari inshuti
ko Taifa yakoze lobbying yo kugira ngo itagaruke muri APR. Yarangiza akaza gusebya ubuyobozi bwa APR akoreshejwe na Eto. Taifa reba urwego agezeho rwo gukoreshwa na Eto. Eto muzi waguriraga abakinnyi ba APR. Taifa uyu nguyu wita umukunzi wa APR ariko ushobora kuba ari n'umwanzi ari icyorezo kuri APR tutazi bimukoresha ariko amahirwe abakunzi ba APR barize bazi ubwenge bazi ukuri bazi n'akamaro Fandershar atumariye amariye abakunzi ba APR amariye umupira w'amaguru mu Rwanda ubuyobozi bwa MINADEF bwagiye kumwizera bakamushyira hari nka koroneri buza agaciro n'akamaro ke azamarira APRFC mu mateka ya APR na munsi twigeze tugira abakinnyi bakomeye APR yigeze igira abakinnyi bakomeye nka ba Dauda nka ba Ramin nka ba Rampte usibye ku buyobozi bwa APR iyobowe na Colonel Karasira ariko Taifa ibyo byose akabyirengagiza mu myaka 10 APR yari imaze idakoresha abanyamahanga Taifa ibyo byose akabyirengagiza kubera inda kubera udufaranga asukishwa n'abanzi ba APR kubera udufaranga duce asukishwa n'abantu bari inshuti ze basangiraga mu tubare hano mu mujyi wa Kigali yarangiza akaza asebya Colonel Afande Karasira ibyo yavuze byose murabizi asebya abagenzi be ibyo byose turabizi ibyo byose tuzi aho byaturukaga Taifa uyu nguyu ndagira ngo mbumvishe ikiganiro yakoreye kuri Strade icyo gihe yakoreye yo akiri kuri Fine FM ari hano mu Rwanda atarangirika mu mutwe ndagira ngo mucyumve noneho namwe mwikuriremo uwo muntu urimo kuvuga bashobora kuba yararwaye afite ibibazo mu mutwe cyangwa se afite depression tutazi n'icyayiteye ndagira ngo mwumve uyu Taifa ari we wakagombye no kwihana utandukanye n'umugore wawe utangiye kumusebya kuki utabivuze gihari ibyo mu kinyarwanda cyiza tubyita amaco y'inda murumva uyu muntu Taifa atangiye avuga ngo ntabwo watandukana n'umugore wawe ngo utangire kumusebya ngo mu kinyarwanda cyiza tubyita amaco y'inda none se Taifa kutangiye kuzana amaco y'inda ari we witaga ngo ukunda APR kurusha abandi bose turimo turagucishamo ijisho nk'abanyarwanda wibwira ngo uri muri Amerika wibwira ngo nibwo abantu bakumva nyamara abanyarwanda bazi ubwenge bazi uwo uriwe ndagira ngo mukomeze mwumva uyu Taifa ayo ni amaco y'inda reka ngenge mbabwiza ukuri uvuye ahantu ugenda kinyemera wicecekere ubu karenzi kuko yavuye Bugesera agenda avuge aze hano atangire kwataka Bugesera ngo ariko n'ubundi ngo ninjye wabakoreraga ibi iyo ntahaba ikipe ubu nibi niyi kipe yaba yarakugiyemo amafaranga niyi kipe yaba imeze gute ibihe uwo warabaye mu ikipe uyikunda abantu wabizi singaye n'abavuga ngo abantu ntabari urumva uyu Taifa iki kiganiro yakoraga yavugaga ku muvugizi wari uwa APR icyo gihe avuga ngo ntabwo watandukana n'umuntu ikipe ifite icyo yakumariye ifite uvuga kukunda ngo nurangize uze kuyivuga ubugambo budashinga ibi Taifa yabivugishwaga n'iki ko yari umukunzi wa APR ko yari ababajwe n'abavuga n'aba APR ubu warayanze ese wabaye umureyo ndagira ngo twibaze icyo kibazo Taifa abaye umureyo kugira ngo aze kuvuga n'aba APR ndagira dukomeze twumve uyu Taifa wisi inyoza muri football none agashaka no kuvuga ibiri mu Rwanda twe turimo twe tubana nabyo twe tujya ku mastade twe tujya ishorongi twe tujya mu nzove na hehe kureba iyo mipira kugira ngo twumve ubundi Taifa intego ze agamije iki
byose ndaza kubibabwira kuko amakuru ya Tayifu uyu ndayafite. Ndagira ngo munyumvire ibi Tayifu. Ko nubundi bakavuga ko nubundi ya peri yari yaribeshye. Reka rero. Eh harimo ururiyo reyo. Reka. Tujye kuri mwacu. Hasarani uzanyanga zanyanga mwacu. Uzamunda zankunde kuko nubundi nawe niko pinshaho. Ngiye mvugiraho umutima wanjye niko umeze ikintu ndumva ngivugira ku mwana. Irangamukira. Uko nawe gukopesha umujinyi ufite ushobora niba uvuye mu kintu ndabikubwira nonaha yena twagarukina naho ngaho murumva uyu muntu bita Tayifa iki gihe ni ikiganiro yakoranye kuri Fine FM ari kumwe na Emen Ibizi ari kumwe na Sam Karenzi ari kumwe na Excel Horaho icyo ni ikiganiro kiri hanze yakoze ngababajwe n'abantu bavuga naba pere yarabagira umuma ese wewe wita umukunzi wayo urabiterwa n'iki amakuru avuga yuko Tayifu besha yuko akora muri Amazon akora mu ruganda rw'imboga abantu bari hafi ye nyamara nakazi yakoragamo bamwirukanye yarangiza akabura uko yigira nk'umuntu w'umugabo akabona atazagaruka i Kigali bitewe n'abantu yagiye avuga ari muri Amerika yarangira kihimbira gufungura YouTube channel abantu bakamugira inama zimwe mu nshuti ze ngo rero kubera yuko wavuye mu Rwanda ufite izina wafungura channel ukazanyuza ibiganiro bya sport arangije apanga umupango wo kuza hara Singapore FC kugira ngo abareyo bamwe binjije ibyo byavuzwe na Sadat wabaye perezida wayo niwe mpostinga tweet ziri hanze avuga yuko abareyo bamwe batagira ubwenge aravuga ngo iyo nza kugira imana nkayobora Rayon Sports ifite abafana bafite imyumvire nk'aba PFC nakabaye narageze ku bintu bihambaye Tayifa nawe rero ushaka intention kubareyo bamwe kugira ngo yumve ko yavuze n'aba pere abareyo bamuyoboke niyo urebye mu biganiro akora se bya pere abareyo bamwe batagira ubwenge niba barimo kumusubiza muri comment kubera yuko bashimishijwe n'ibyo avuga kuri Apple ese Tayifa wita kukunda Apple wita kuri umukunzi w'akadasohoka wa Apple wita yuko ukeneye ko hari ibihinduka muri Apple reka mbishimera uri umunyabwenge uzi n'ubwenge nk'uko ubyita katubishime n'abakunzi ba Apple bari bazi yuko uri umunyabwenge urashaka kwigira umucurabwenge wa Apple kurusha Colonel uyiyoboye kurusha n'abandi bose Tayifa iyo nzara wayiretse niba uri umukunzi wa Apple koko urashaka attention kubareyo bamwe batanize kuko umuntu wize nubwo yaba ari umureyo areba ubuyo urimo kuvuga akavuga uyu muntu afite ikibazo mu mutwe nge naranabikubwiye narakwandikiye ndabikubwira ku rubuga duhuriraho urabizi narabikubwiye uranuka none ufite na discipline nyeye nicyo kibazo ko waje uri umuntu muzima wagiye uri umuntu muzima Tayifa wageze hanze wirirwa utukana ku mbuga kubera yuko abakunzi ba Apple abasiporotifu badashimishijwe n'ibyo wirirwa uvuga ejo bundi uritondora uravuga ngo retired captain Eric Nazinda yakubise rujugiro kubera yuko mu ntego zawe ufite gucama ibica abakunzi ba Apple rujugiro ubwe araza araguhakanya icyamere ni warurire rubavaho byabereye amakuru mfite aya makuru wayahawe n'umureyo kubera yuko ari bushaka gushimisha kugira ngo bagukurikirane kandi sinabareyo bose nabareyo bafite imitekerereze nk'iyawe ibyo turabizi kuko abareyo b'abanyabwenge barahari badashobora kumva umuntu biba amacakubiri mu bafana ba Apple ejo banabototera nabukabageraho
kuko niba wiyita yuko ukunda PL ugashaka guca mibica abakunzi ba PL n'abayobozi ba PL wirengagije yuko wabaye muri iki gihugu RDUF ikora umutingito ahandi utaritura hariya wirirwa uvuguru iriye ibyo ndabikubwira mbikubwije ukuri yuko abayobozi bwa Peruzi budashobora guhindurwa n'ibyo wavuze budashobora guhindura ibyo wavuze ibyo ndabikubwiza ukuri uzivugishwa ubugambo bwinshi ushaka intention yabamwe mu bareyo ntabwo uzayibona Rujugiro yaraje arabihakana ko yakubiswe kandi koko niyigeza kubitwa icyo utazi Rujugiro yazanye n'abakinnyi ba PL anicaranye n'uwo retired captain na Zindarike n'ubizi bageze na Shoronge baranaganira barasyangira ava hajya mu mwiherero w'ikipe nationale ibyo byose n'ubizi ahubwo urahurimo uravuga ubusa gusa iyo uri kubera indamu yawe Taifa APR ifite abayikunda APR ifite abantu bayigendaho bayizi bazi uko ikora wowe rero ufite ibyo ushaka korera amafaranga kuri YouTube ujye muri zongando ukoremo utuzi tw'amaboko nk'uko ukora ariko kuza uvuga ubusubireke ibyo utazi ubireke soza rero nisabira abasiporutifu mu Rwanda bo mu Rwanda yaba ari abapere yaba ari abareye mwe kugendera mu kigare mufata umuntu wataye ubwenge buriya baca umugani mu Kinyarwanda ngo ingoma irimo ubusa cyangwa se ingunguru irimo ubusa ivuga bitewe n'uyikomanga urusaku rwayo rugenwa n'uyikomanga uyu munyamakuru bita Bruno Taifa ufite ikibazo urimo gukoreshwa n'abantu mureke bakomeze bamukoreshe nibo bakeneye levo y'ingunguru y'urusaku rw'ingunguru nibo bakeneye aho rugera ariko ibyo mwumve nimurangiza munamuseke nta kindi akwiriye ahubwo bamugira inama yo kumuzana kugira ngo atwarwe indera afashwe niba ari inzoga nyinshi za hariya inshuti ze zimugira inama ave muri ibyo abakunzi ba PL bazi ibyo ari byo ndabizi uzabona iki kiganiro ndabizi uzi ukuri kw'ibyo urimo kuvuga yuko ari inda irimo kubigukoresha ari inzara irimo kubigukoresha wagabanyije ibintu by'inzara Taifa ko wakora akazi k'amaboko ukaza ukavuga ibyubaka ejo bundi nabonye bidoga ngo bakwishitse ikigarasha ngo bakugenewe n'ikigarasha bagambanira u Rwanda ubuse waba utavuga neza abanyarwanda ushaka gucamo ibice abanyarwanda tukwita abakunzi tukwite kukunda PL ushaka kuyicamo ibice noneho ugeze no ku bayobozi b'ingabo ugatinyuka koloneli ako Taifa kuri umuntu muzima wakongeye ukaba umuntu muzima ugatuza ukagirwa inama ukagaruka mu murongo muzima nk'uwo wahozemo si ngombwa ngo uvuge neza PL ariko wibeshya ukoreshwa n'abantu dusoza dukomeze dukurikirane Jesuza 250 na Gasuku Media TV tuzakomeza tubagezeho ibintu byiza nk'uko bisanzwe ubusesenguzi buzima ibyiza byose ni kuri bivugirwa kuri iyi mihanda tudasesereza ni hano ciao ciao.